twongeye kubaha ikaze bakunzi bacu mudukurikiye ibiganiro tubagezaho benshi bavuga ko babikurikira kandi bari ibiganiro bishimira. Tuboneye kubaha ikaze. Hari umuvandimwe wigeze kutwandikira tubaza ku kintu kijyanye na Kivu, wenda ndavuga hano mu burasirazuba bwa Kongo. Ikibazo yambajije ni ikibazo cyiza ariko kiragoye. Yarambajije ati iyo urebye muri Kongo cyane cyane nka iki cya Kivu, ndavuga Kivu y'Epfo n'iya Ruguru, ese biramutse bibaye ngombwa ko yigenga nzagira ikintu mubwiraho kugira ngo agire ibyo asobanukirwa. Byanteye kumubaza se ko twavuga kuri byinshi, ni iki ushaka tuzaganiraho. Ese ni mu buryo bw'ubwigenge n'uburyo ishobora kuzabaho nyuma y'uko yomboye kuri Kongo Kinshasa kibaye nk'igihugu se cyari kikaba kibaye nka teritwari yigenga mu bundi buryo. Yarambwira ati ni muri iyo sansi ashaka kumusobanurira. Ahantu ngiye kumusobanurira mu buryo ndabisobanura mu buryo bubiri, tubone inyungu zirimo, tubone n'ibihombo bishobora kuvamo baramutse biyomboye kuri Kongo. Tugiye kubanza duhere ku bihombo byabaho, wenda inyungu tuzigarukeho hanyuma. Kongo iramutse yiyomboye kuri iriya Kivu ya Ruguru n'iyo hepfo, biramutse byiyomboye kuri Kongo, tugiye kuvuga ibintu bishobora kuba byaba bibi kuri buriya butaka. Kongo ishobora gutakaza buriya butaka, yabutakaza bikaba ngombwa ko hari abantu benshi batakumvikana. Kwigenga byaba byiza ko habaye imitwe myinshi cyane irenga 100 yose iho duteza akaduruvanyo muri Kongo, kongeraho n'imitwe abiza mu mutwe urwanya u Rwanda FDL n'indi AFLN, kongeraho ko hari n'umutwe urwanya Burundi nayo wajya wabita Red Tabara. Hakaba undi mutwe urwanya Uganda ubarizwa mu mashyamba ya Beni, aha ni mu majyaruguru ya Kivu. Hakaba izindi nyeshyamba nyinshi zihari zikorera abazungu cyane, zikora isoko ari zirwanira amahoro ariko zikora mu nyungu z'ibihugu bitandukanye by'abanyaburayi. Ugasangamo usanga ibirinze abantu bacukura amabuye y'agaciro, haba harimo UN, na UN nayo ifite abacanshuro babo, ifite imitwe ihari ariko nyine itigaragaza mu buryo bugaragara. Usanga nayo ifite ukuri kominikana n'ibihugu by'abanyaburayi n'abanyamerika rusange, bakarinda abakongomani babacukurira amabuye y'agaciro kugira ngo umutekano wabo usugire, babone uko batwara amabuye y'agaciro. Hano hantu hashobora kuzavamo ikintu cya UN gishobora kuzajya gutya igatangira ikataka cyangwa se ikaryanisha abatuye muri iki gice cya Kivu y'Epfo n'iya Ruguru. Ugasanga nabyo biteje ikibazo kuko cya mbere cyo harimo abakozi ba UN, nubwo UN yivuze ko yaje kurinda amahoro ariko ntabwo mu by'ukuri ibyo byayizanye. Iyi gashobora kuba ari iyo ngingo yabazanye, ariko byageramo hagati bakabona ko ibyo kurinda abenegihugu atari yo nshingano cyane, ahubwo ari uburyo bwo kureba ko batwara amabuye y'agaciro kuko ariyo babona yinjiza kurusha gushaka amahoro. Kuko bashatse amahoro neza ko amabuye y'agaciro kuyatwara byagorana. Aha tukongera tukagaruka kuri iki gice cya Kongo, iki gice cy'u Burundi, igice kirimo Red Tabara. Red Tabara yakomeje kugongana cyane n'abanyamurenge batuye hariya mu misozi ya Minembwe, bakomeje kugongana cyane. Kandi muzi ko neza Red Tabara ni umutwe uhanganye n'u Burundi. Byasaba ko kugira ngo Red Tabara ive muri kiriya gice cya Kivu y'Epfo,
cyane cyane mu nce za Uvira n'ahandi hafi aho. Byasaba ko M23 mu gihe yabitsinze, byasaba ko ya supportinga leta bara kugira ngo ivemo yataka Burundi kugira ngo bahirike guverinoma iriho kugira ngo leta tabara ifate igihugu cy'u Burundi. Numva ko nabyo byaba imbogamizi ku gihugu cy'u Burundi, bigasanga bagiye kujya mu ntambara tudutera Rushuma, ugasanga Burundi nabwo umutekano mu cyaro waruri muri Kivu y'epfo n'iya ruguru bimukiye i Burundi. Hari ikibazo gihari, birashoboka ko abanyamurenge barwanira muri ya misozi, birashoboka ko mu gihe Kivu y'epfo n'iya ruguru byakwigenga, kubera ko mwibuke ko nubwo bose abo babarizwa muri Kivu ariko bose ntabwo ariko bavuga Ikinyarwanda. Harimo benshi bakoresha Igiswahili n'Ikinyarwanda. Iki gice cya Kivu y'Amajyepfo cyane usanga bakoresha Ikinyarwanda cyinshi n'Igiswahili. Wagera kuri Kivu ya ruguru nayo usanga hakoreshwa Ikinyarwanda n'Igiswahili wenda n'izindi ndimi za Uganda cyane, ahantu usanga ariho ziganje. Hano hantu rero ikibazo gishobora kubaho, bano bantu bavuga Igiswahili, abanyamurenge na M23 muri rusange bano bavuga Ikinyarwanda, hari igihe bashobora kudahuza, ugasanga bagiye kugira ihangana hagati yabo. Mu by'ukuri barigenze ariko bakamera nk'abasubiranyemo, nabyo bishobora kuba ari ibintu byashobora guteza ikibazo. Abanyamurenge bagashaka kuyobora, nawe bakavuga ati namwe nibo mwana ufite umutwe wa twirwanyaho, mwese mwarabiharaniye, ariko bagashaka ko bose baba abayobozi b'igihugu cya Kivu. Ugasanga kumva umuntu w'Ikinyarwanda ntibamwiyumvamo wenda, n'abanyamurenge ugasanga n'abavuga Igiswahili nabo ntabwo bumvikana neza, bigasaba nk'aho batarimo baranoza intego bari bariyemeje yuko igihugu cya Kivu cyakwigenga. Kandi ibyo byose bishobora kuza bikurikiranwa n'abazungu. Urabizi ko abazungu hano iki gice cya Kivu cyose, yaba icy'epfo n'icya ruguru cyose kiba mu mabuye y'agaciro, kugera umanuka ukagera hafi za Katanga, twose ni ahantu hari amabuye y'agaciro. Bishobora kuza kuvamo rero ibi dutera Rushuma tuvuye ku gice cya Kongo Kinshasa, kikaba kigaba udutera Rushuma ku gice cya Kivu cyane y'Amajyepfo. Y'Amajyepfo ari nayo irimo ikibazo cyane, n'ibindi bitero bikajya biva i Burundi, bikaba ari ibitero Rushuma bikajya bituma igice cya Kivu y'epfo kiburizwamo kikabura amahoro. Ugasanga inyungu nyinshi batumvikanamo, ugasanga babirwaniyemo. Wenda igice cya ruguru cyo gishobora kugira amahoro, ariko igice cyo hepfo cyo byasaba ko ari ibintu bicara hasi bakaganira, bakagabana inyungu, ntihagire umuzungu ubakoreramo, bo bakigira hagati yabo, bigatuma biha umurongo uhamye. Wenda reka tugaruke ku byiza bya Kivu mu gihe yaba imaze kwigenga. Inyungu zose zo mu mabuye y'agaciro bishobora guhinduka ukuntu amabuye y'agaciro acukurwaga, bigasa nk'aho bihinduye isura. Cyangwa ko amabuye y'agaciro bacukuraga agiye kujya acukurwa, abafite abagenzura Kivu y'epfo n'iya ruguru, uburyo amabuye y'agaciro azajya agenda mu buryo buzwi kandi akanatunganya ku buryo bworoshye. Amabuye akajya agenda atunganyijwe akajya muri ibyo bihugu. Bwa bucanshuro bwabagamo ya mitwe bakoreshaga yose bakayikuramo, hanyuma amabuye y'agaciro akajya agenda yishyuwe ku giciro kizwi kandi gishyitse. Ikindi cyiza cya kabiri, baramutse bigenze, imitwe irimo yose basa nk'abayiciye intege. Yabo iya mitwe irenga, ubu tuvugana iki gice harimo imitwe irenga 150. Bivuze ngo iriya mitwe yose yahita icika, ikavamo Kivu y'epfo n'iya ruguru zose zikaba ari intara zose zifite umurongo zigiye kuyoborwa, nta mutwe w'iterabwoba urimo. Kuko yose iriya mitwe yose yabagamo ku bw'inyungu z'abayobozi benshi ba Kinshasa. Nubwo Kinshasa yabihomberamo, kuko yabaga ifite abakire benshi bacukuraga amabuye y'agaciro muri iki gice cy'uburasirazuba, byatuma
babafatira mbarigo none nk'umutungo ukaba w'abaturage batuye Kivu, ibikorwa remezo bikubakwa. Murabizi ko iki gice cy'uburasirazuba bwa Kongo nubwo habagamo imihanda ariko ntabwo imihanda imeze neza, ntabwo ari imihanda yubakitse neza ku buryo ifite iterambere, ku buryo wabona ko ari imihanda iteye imbere ugereranyije n'ibindi bihugu biri mu karere kamwe na Kivu y'Epfo n'iya Ruguru. Byatuma umusaruro ugenda uboneka mu bucuruzi bukorerwa muri Kongo, yaba bw'amabuye y'agaciro yaba n'ubucuruzi buri hagati y'abaturage busanzwe bw'imihahirane. Byatuma amafaranga bazamura umusaruro n'imisoro ikaba yazamura cya gice, hanyuma bakubaka imihanda kuko Kongo buriya ifite ikibazo cy'imihanda. Imihanda ni ikibazo gikomeye, hanyuma iterambere rikagera ku baturage hafi ya bose, kwikubira bikagabanuka, bigatuma n'Abanyarwanda, Abagande, Abarundi, Abatanzania bose bakora ubucuruzi hari umutekano. Murabizi ko Tanzania nayo iri mu bihugu bikorana ubucuruzi n'igice cya Kivu y'Amajyepfo cyane cyane, ndetse n'u Burundi. U Rwanda n'Ubugande bakorana ubucuruzi cyane cyane ku gice cya Kivu ya Ruguru. Bivuze ngo byaba ari byiza cyane mu buhahirane, byatuma bagira n'ubukerarugendo buteye imbere, ko buriya cyane cyane iki gice cya Kivu ya Ruguru kibamo ingagi nyinshi cyane zishobora kuba zinaruta n'iziba mu Rwanda, wenda Kongo itagira umwanya wo kuzitaho. Byatuma inyamaswa bakora icyanya cya parike, ko buriya Kivu y'Epfo n'iya Ruguru ni byose byitiranyije biruta u Rwanda, u Rwanda inshuro zirenze 3 ubunini. Bivuze ngo bwaba ari ubukungu buteye imbere, kandi bigatuma n'abenegihugu nabo babona umusaruro, na za mpunzi zari zarahunze zikabona uko zigaruka, zikongera zikiyubaka, zikagira iterambere rihamye. Murabizi ko muri aka karere yaba Burundi, u Rwanda, Uganda, Tanzania, muri Amerika hari impunzi nyinshi cyane zagiye zihunga, impunzi nyinshi zivuga Ikinyarwanda zagiye zihunga iki gice cya Kivu y'Epfo n'iya Ruguru. Bivuze ngo rero byaba ari ibisubizo, ko nuko mbyumva nk'umuvandimwe wanyandikiye akabisaba ko isengura, byaba ari umugisha kuko byatuma amakimbirane aba muri aka karere acika. Kandi iki cya kabiri byatuma muri aka karere ka East Africa, akarere kaba gafite amahoro 100%, kuko nimba ari ikintu cya mbere kiduhungabanyiriza umutekano muri aka karere buriya na Kongo yari irimo, ko kubona ibitero shuma, imitwe irimo, imitwe irwanya bihanganye n'ibihugu yagiye iturukamo, kuko FDLR, Red Tabara n'indi mitwe itandukanye. Byatuma none igihugu cya Kivu ya Ruguru iyo mitwe icika, bigatuma none bahahirana ntacyo bishishanye. Ko Burundi cyane cyane ku mupaka w'Uvira cyane n'abantu bahahiranaga cyane buri Bujumbura Kibitoki, n'intara zabagamo ubukungu bwinshi bwahariya bwinshi bwavaga muri Kongo. Kuko igice cya Gisenyi, ndavuga hari Rubavu, abantu bahahiranaga na Goma cyane. Igice cyo mu burengerazuba bw'u Rwanda nanone iki cya Rusizi, kare ka Rusizi nta abantu bahahiranaga n'igice cya Bukavu. Urumva rero hari ahantu hari ikintu byazamura mu buryo bw'ubukungu n'imihahirane ikatitera imbere. Na ba bantu bitwaza intwaro n'abantu bateza umutekano muri aka karere bagasa nkaho bacitse, bahahirana ukoroha. Uburyo wajya uvamo, nibaza ko hanazamo n'ikintu East Africa ni nabwo yanakomera buriya, kuko tekereza ko cya kintu cy'imipaka cyo kuvuga ngo laissez passer ibintu nk'ibyo, nibaza ko hajya utandukanye n'indangamuntu mugahahirana, kuko yaba ari inyungu z'izone turimo cyane cyane nka Tanzania, Burundi, u Rwanda, Kongo n'Ubuganda. Urumva iyo zone yonyine, iyo centre barimo aho hantu bahuje, yatuma bakorana ubuhahirane buteye imbere, ibihugu byose bikabasha kugira ubuzima, n'abenegihugu bakabasha guhahirana hagati yabo, ubuzima bukoroha. Niba umukongomani afite amafaranga akajya i Burundi bagakora izo ndagara, yaba afite amafaranga akajya Uganda akagera bakamuha ibigori, niba ari Tanzania niba ari umuceri
niba u Rwanda hari ibintu rwoherezayo bagahahirana hagati yabo kugira ngo ubukungu buse nk'uzamuka. Nk'umuvandimwe rero aba yumva hari akantu tutamusobanurira neza ngo yumve anyuzwe, biremewe, ashobora kunyandikira yaba muri comment, yaba no kuri WhatsApp, hari nimero iba muri about, ubwo aho yaca hose zitari ko nzamusubiza. Turabashimira mu gihe byiza, ni mutarakora subscribe nyamuneka mukomeze muzamure subscribe kugira nibura tureko twazamuka tukagera nko kwa subscribers 1000. Azaba ari umusanzu ukomeye cyane kuko nk'ubu hari ibiganiro byinshi bashaka kubagezaho, ariko nareba nkabona subscribe ziri hasi, nkabona bigoye kuba hakomeza tukongera ibiganiro. Nk'ubu bafite gahunda yo kuba nabagezaho ibiganiro bigera kuri 3 ku munsi, ariko uruhare rwanyu ko muzajya mwongera subscribe nako tuzabasha kongera video ubwinshi bwazo kugira ngo tubone tuganira. Ko nshaka ko tuzageraho tuzatuganira tugahura live tukaganira, buri wese n'igitekerezo cye biremewe, tukabikora mu buryo online. Ibyo bintu rero twabigeraho ari uko dufite ubushobozi bw'abasubscribe bari hejuru, tugagira abantu dutumira online cyangwa tukaza gutumira mu buryo bugaragara tukabona imbonankubone, ariko ibyo byose bizagenwa no kutuzatwaza subscribe. Turabashimiye abakunzi bacu aho muherere hose, kubeze mudushyigikire, mukore share, like rwose ndazibasaba ku bwinshi, muyagize muduhe like, muzamure like rwose, no comment turakenewe. Turabashimiye mu gihe byiza naho utaha.